Amategeko akuzire. Ndagira ngo rero amategeko. Amategeko nyine wagize se ngo byabizarangira aha ngaha? Kugeza uko ufite iterabwoba. Reka mubwire Ruge, amategeko arusha. Nta muntu ushyiraho iterabwoba, urumva? Nobody is above the law. Ntabwo ndabizi. Amategeko arusha. Even ko n'uvuga nkaho bitakureba. Niyo mpamvu njyewe Uyu dufite ikihe kibazo? Ndabona wayereje waje gutegeka iwawe. Nta kibazo mfitanye na Cyusa, ikibazo ngifitanye Ikibazo nawe. dukeneye kumenya mama wa Iribagiza ari hehe. Reka tuza rero, urumva Iribagiza, shaka umwanya witegure. Ahubwo wowe ushaka umwanya. Ngenda ufite, niyo mpamvu nagutumyeho. Okay. Numara kwitegura, sibyo, uzaza njye kwereka mama wa Irene. None urabyemeye? Nta kibazo uzaba. Urabyemeye ko ushize yangize Okay. umusazi? Nzahakwereka. Bazajya kukurega, urabyemeye? Tuza, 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 tuza. Nzahakwereka. Sawa. Dore rero uko bimeze, navuganye na mama wawe ubwo duheruka, ambwira ko akeneye ko kubona. Bakunzi y'inzira y'umusaraba, muri kubona uyu mupango wa Rugema, ese uraza gucamo cyangwa ntucamo? Ngira ngo mwabyumvishe ko Rugema yapanze kuba yaza kwica Iribagiza, akaba yamwicisha, akabeshya yuko ari abantu babateye bakabahambira, ndetse bakaza kwica Iribagiza, noneho we bakamukomeretsa. Ibi byose yashatse kubikora akoresheje iturufu yo kubwira Iribagiza ati: "Ngwino ngushyire mama wawe, kuko mama wawe yakumbajije. Ngwino njye kukwereka mama wawe ahari, noneho nawe unkureho akarindi." Ariko buriya byose, biriya byose murabizi ko ari imipango ya Rugema kugira ngo abashe kuba yakikiza Iribagiza. Hagati aho na Iribagiza nawe murabona yuko atagaragiwe gakeya, kuko Cyusa nawe yahisemo ko aho hantu hose Iribagiza agiye kuzajya ajya, azajya ajyana na Cyusa. Kandi Cyusa wabonye yuko afite amakare menshi cyane, ndetse nta muntu uri kubasha kuba yakora kuri Iribagiza Cyusa ahari. Ese Cyusa araza kureka Iribagiza agende wenyine ajye kureba mama we, cyangwa barajyana? Ese baramutse bajyanye, ntibaba bagiye kwica imipango ya Rugema, dore ko Rugema yapanze kwica Iribagiza ari wenyine, ndetse bakaba bajyana ari babiri? Ese Cyusa nashaka ko bajyana, aho imipango ya Rugema siraba ipfuye? Nkwibutsa wowe dukurikiranye kuri ino channel yacu, wakanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo uzajye ugezwaho amakuru yose ajyanye n'inzira y'umusaraba. Kandi niba nawe iyi filime Inzira y'Umusaraba igushimisha cyane, ujye muri comment utwandikire, utubwire muri comment uko uyibona, ndetse n'uko ubona biraza kurangira mu kandi gace gakurikira akangaka. Ariko ku bantu bagize ubwoba kubera yuko Iribagiza bamupangiye kuba bamwica, ndagira ngo mbabwire ikintu kimwe gusa: Imana iriho kandi irabikora, kubera yuko ngira ngo mwarabibonye kuva na kera bashatse kumwica kubera yuko babonaga azabaka imitungo yabo Rugema yaba yarashimuse. Iyo rero akaba ari nayo ntandaro ikomeye cyane izatuma bahora bamwanga ndetse bashaka kumwica. Ariko ndagira ngo mbabwire yuko Imana irahari cyane, kubera yuko kuva na kera kuba bataramwicaga cyangwa se kuba barashakaga kumoroga akaba yarokoka uburozi, ndetse akabona n'abantu bamufasha bakamuzanira imiti, akaba yakibuka, akabasha kwibuka ibintu byose. Ngira ngo ndabizi neza yuko mwebwe mwagiye muyikurikirana cyane, ndetse twagiye duhera hasi tuzamuka, tureba uburyo bigenda bikurikirana. Mwabonye yuko uriya mukobwa afite Imana imukorera, ndetse afite Imana imurindira ubuzima we na musaza we. Mwarabibonye ibintu byinshi bagiye banyuramo kubera Rugema yagiye abateza abantu, yagiye abateza iburozi, bakabaroga, ndetse bafatanyije na ba nyiranambara bose. Ariko murabona yuko Iribagizana n'ubu ngubu aracyashikamye, ararwanira ishyaka ryo kubona mama we. Ubu ngubu yamenye yuko mama we ariho, ndetse ari gushakisha uburyo ki yazahura na mama we, noneho bakabona kubohoza imitungo yabo Rugema yashatse kubanyaga. Ngira ngo nkubwire wowe tugeranye kuri uyu munota, ukaba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, yikandeho ndetse ufungure ako kazogera kugira ngo ujye ubona post nyinshi cyane zo kuri iyi filime Inzira y'Umusaraba, ndetse ugere no muri comment ubashe kuba watubwira uko wiyumva kuri iyi filimi Inzira y'Umusaraba, ushingiye ku kuntu ubona ahantu igeze, uburyo bikaze, cyangwa se uburyo ubona bari kugambaniramo Iribagiza. Ubashe kuba wamwifuriza guhirwa mu buzima, cyangwa se umwifurize amahirwe masa kugira ngo bataza kumwica.